So come on. Benshi mu baci batanga ubuhamya nari mfite ikibazo cyo kubura urubyaro kubera ikibazo cy'imisemburo mike nari mfite naje kugana ivuriro Everlife riramfasha ubu nanjye mfite umwana mu ivuriro Everlife nayivurije ibibazo by'umwijima n'iby'amabanga y'abashakanye mwabyiyumviye ni ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina ibihe byiza kuri mwese mukomeje gukira gahunda z'urugendo TV aho waba uri hose udukurikiye turagusuje by'umwihariko wakoze subscribe kuri Rugendo TV Imana iguhe umugisha kuri uyu munsi turi aha ngaha mu karere ka Musanze aho nkuko mubibona turi ku bitaro bya Ruhengeri niko byitwa ariko ni ibitaro biri muri kano karere ka Musanze aho mu minsi yashize ku itariki 25 z'ukwezi kwa 2022 humvikanye inkuru y'incamugongo ivuga ko Rudakubana Paul yitabye Imana muramuzi uyu Rudakubana Paul akaba ari umwe mu basore bamenyekanye cyane hano mu Rwanda kuri social media cyane cyane kuri YouTube aho twatangiye kumubona batuzi ko ari abasaza babiri bavukana bafite ngo imyaka ijana n'abasaza bari batatu ariko umwe bamwita Peter undi bamwita Paul undi bamwita André uwo Paul rero niwe witabye Imana ku itariki 25 z'ukwezi kwa 2022 uyu Paul akaba yaravutse ku itariki kandebe neza yavutse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere 1996 yitaba Imana ku itariki 25 z'ukwezi kwa 2022 ashatse kuvuga ko uyu Paul yitabye Imana afite imyaka 58 nuko mubibona turi ahangaha kuri morgue ahangaha akaba ariho habitse umurambo wa nyakwigendera Rudakubana Paul akaba ari uwa kabiri uwa mbere bamwita André wa kabiri akamwita Paul wa gatatu bakamwita Peter baseka kwishima kambobera abantu ko babona kubobera nawe bakabyibazaho
ariko kora tumumuze imigambira bugacya kandi amasaha yarenze ahubwo cyo twamwifuriza imana igiye kumwemerera byiza yakoze imana imuruko ritashira twizeye ko igihe tukizagira ko ndakubona tukongera tukamubona abavuga ngo bavandimwe be miryango n'abandi buhumure ntabwo tuzaheranwa n'urupfu igihe kizagira twebwe twemera ko Yesu yazutse kandi kizagira natwe akatuzura tukabona ubugingo duharanire kugira urukundo no kubana neza nta Paul udakunda n'uburyo yagerageje n'abandi mwese mugerageze Kristo Yesu akuzwe ndagira ngo mbabaze twari turakora imihango ya kiriziya ijyanye na liturujiya none aya masaha ageze twakora iki turakora ibyoroshye hari kubera ko hariho abarakora urugendo urumva imihango twari gukora dusoma ijambo ry'imana hari n'ibindi twagomba kuvuga ibijyanye na liturujiya ariko tuzi neza n'ibyo tutakoze imana yabirangiye turakora ibyihuse none urumva icyo twakora ari ikihe tugiye kumusezeraho dukomeze Bakaba ino mugenzi wanje n'undi waturutse Kigali twese tukaba twaje kufatanya muri bagenzi bacu kufatanya nabo muri ibi bibazo bahuye nabyo tukaba tukomeje kubana nabo tubana nabo mu miryango itandukanye tuba n'igihe abasigaye tuzari kumwe nabo ntabwo tubutereranye yewe tuzakomeza tubana hafi akaba ari yo mpamvu ariko tubona hano muri iki gikorwa nicyo cyatuzi mu bakozi Mana yanjye niyemeje gukora ibigushimisha naza amategeko yawe azamure iruhande Nama manju utungane bari koraniro rigari Ibyo usanzwe ubizi nyagasani sinigeze mbumbuma wanjye ngo nicecekere Mana yanjye niyemeje gukora ibigushimisha Maza mateje kuyo Awe anza mori shumane Ubutunga nekawe Sina uishe umote mawati Nama majo utahe muka kawe Umuchiro kujuru kawe Sai,
basenze basohoka yewe fuje betango cyangwa maturu ahubwo anziho ya makwebo niyo mambo nakuze nyiga hadashe Yeah.
Thank you.
Thank you.